稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别啊卡图苏珊西Yesu ashimwe bene data. Tugiye kumva ijambo ry'Imana mu minota mikeya. Reka dutega amatwi cy'Imana ivugana natwe. Kubera ko Imana ni umubyeyi irumva, tuba twavuze kandi yumvise. Rero mu minota itari myinshi tugiye kumva ubutumwa bwiza Imana yatugeneye. Mwakoze kuza mu nzu y'Imana. Imana ibahe umugisha. Imana ibagirire neza. Intambwe zose mwateye muza mu nzu yayo Imana izibahere umugisha. Kubera ko tuzi neza ko iyo tubaye mu by'Imana neza Imana nayo iba mu byacu. Iryo ni ibanga kandi byiza twarahishuriwe ko mu Mana ni byiza. Rero Imana ibahe umugisha. Mbere yo kumva icyo Imana rero itubwira kuri uyu munsi, reka tubanze dusenge. Mana turagushima kuko umunsi mwiza waduhaye. Uyu ni umunsi w'umugisha, umunsi wo kunezererwamo, umunsi kandi wo kumva ijambo ryawe Mana. Tugeze mu mwanya mwiza, duciye bugufi imbere yawe. Imitima yacu Mwami iciye bugufi ngo yumve icyo uvugana nayo. Ndinginze kugira ngo ijambo ryawe rimanukane imbaraga, rihindure imitima yacu, rigire aho ridukora n'aho ridushyitsa, kandi amahoro yakomeze kuganza. Nanjye ugiye kuvuga rero ntaba ari njye Mwami, nciye bugufi cyane kugira ngo icyubahiro kibe icyawe, kandi nuko ukomeze kuduhaza ibyiza, ukomeze kuduhaza amahoro yawe nk'uko yadusigiye. Urakoze rero, icyubahiro kibe icyawe ibihe bidashira, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Turi mu kwezi kwa gatandatu, mu ntangiriro zako. Bene Data, mbifurije ukwezi kwiza kwa gatandatu. Kuzabera ukwezi k'umugisha, ukwezi ko kumva inkuru nziza. Kubera ko ukwezi kwa gatandatu ni ukwezi ko kwakira inkuru nziza. Tugiye kubiganiraho mu kanya gatoya, ariko by'umwihariko abari hano mu nzu y'Imana, ukwezi kuzabera ukwezi kwiza. Abazadukurikira kuri YouTube namwe, ukwezi kwa gatandatu kuzabera ukwezi kwiza, ukwezi kw'imigisha. Ni ukwezi nkunda cyane by'umwihariko, ari nayo mpamvu ngiye kukubwirizaho, ni uko ariko navutsemo. Ibyo nabyo rero biranezeza, bigatuma nkunda ukwezi kwa gatandatu, kandi nagiye mbonamo imigisha myinshi. Rero tugiye kuganira ku butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka igice cya mbere. Turahera ku murongo wa 26 tugere ku murongo wa 38. Luka igice cya mbere. Rero umurongo wa 36 tugeze ku murongo wa 26 tugeze ku murongo wa 38. Reka tuhasome mu izina rya Yesu. Mutwe w'amagambo haranditse ngo Gaburiyeli abwira Mariya yuko azabyara Yesu. Mu kwezi kwa gatandatu, marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Nazareti, ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusanga aho yari ari aramubwira ati, ni amahoro uhiriwe, umwami Imana ari kumwe nawe. Ariko we yahagarika umutima cyane n'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso icyari cyo. Marayika aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana, kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana azamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. Mariya abaza marayika ati, ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Marayika aramubwira ati, umwuka wera azakuzaho, n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza. Nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana, kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru witwaga ingumba. None uku ni ukwezi kwe kwa gatandatu, kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo bihere. Mariya aramubwira ati, dore ndi umuja w'umwami Imana,
bim dore ndi umuja w'umwami Imana bimbere ukuvuze. Nuko marayika amusigaho aragenda. Iri ni ijambo ry'Imana, mu by'ukuri twari dusanzwe turizi, ariko ijambo ry'Imana rihora rishya, rihora ririshya, kandi rihora rifite icyo ritwigisha, ritwungura. Hari mu kwezi kwa gatandatu, marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana ku mwari Mariya. Ni ukuvuga ngo Gaburiyeli ni marayika ushinzwe kuzana inkuru nziza, kuvuga inkuru nziza. Ari na mpamvu bene data mbifuriza kumva inkuru nziza mu kwezi kwa gatandatu. Imana izabumvisha inkuru nziza mu matwi yanyu, ibinezeza umutima, ndabibifurije mu kwezi kwa gatandatu. Marayika Gaburiyeli azana inkuru nziza ku mwari Mariya, amubwira ibintu bikomeye bikomeye ku buryo Mariya kubyakira byaramugoye. Mu by'ukuri dusenga Imana ikora ibitangaza, ivuga ibintu mu by'ukuri ukumva bibaye nk'ibikurenze, ariko icyo Imana ivuze iragisohoza. Twumvise neza muri ijambo ko haranditse ngo ntaja Imana ivuga ngo rihere, mpfa kuba waravuganye n'Imana. Nuko mu kwezi kwa gatandatu marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Nazareti, ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi, izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusanga aho yari ari ati, ni amahoro uhiriwe, umwami Imana ni kumwe nawe. Haleluya. Reka mbabwire bene data, iri jambo nitwe riri kubwirwa, kubera ko nk'uko tubizi ijambo ry'Imana ntirisaza, kandi abarigenderamo bakaryubaha babaha amahoro. Imana iri kutubwira ngo turahiriwe. Urahiriwe wewe wamenye umwami Imana, urahiriwe wewe wakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, urahiriwe wewe wemeye kuyoborwa n'ijambo ry'Imana, urahiriwe wewe ukunda Imana, urahiriwe wewe ubihagazemo neza, urahiriwe. Ndabikunda cyane, turi abanyamahirwe. Imana idufashe. Ariko bahagarika umutima cyane n'iryo jambo, atekereza iyo ndamutso icyari cyo. Ibyo Imana ivuga hari igihe tubyibazaho, ariko Imana irahari kandi iravuga. Marayika aramubwira ati, witinya Mariya, kuko uhiriwe ku Mana. Ndumva nshaka kubwira ubwoko bw'Imana ngo mwitinya. Imana iri kutubwira ngo twitinya. Si uko ibidutinyisha bidahari, birahari. Si uko ibiduhiga bidahari, birahari. Ibidutera ubwoba birahari. Ibitwasamiye birahari. Abanzi baratugose, ariko ijambo ry'Imana rirurutse riratubwiye ngo twe gutinya. Imana ishimwe, mwitinya. Imana itugirire neza. Ngo kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Azaba umukuru, azitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe ya sekuruza y'ubwami bya sekuruza Dawidi, azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. Aha ndahakunda cyane bene data, kubera ko turi mu bwami budahanguka, turi mu bwami butazashira. Ubwami bwa Yesu ntabwo bushira, ubwami bwa Yesu n'ubw'iteka ryose. Ubundi bwami bugenda buvaho, ingoma zigenda zisimburana ibihe byose, abami barima bakaba bakima abandi, ariko umwami Yesu ahora ari umwami iteka ryose. Imana ishimwe. Turi mu bwami budahanguka, turi mu bwami butavogerwa, turi mu bwami bukomeye, turi mu bwami bw'ibihe byose. Aho ndahakunda cyane. Kuba muri ubwo bwami ni iby'agaciro. Turahirwa cyane kuba mu bwami bwa Yesu. Kubera ko Yesu ashoboye byose, Yesu azi byose. Ni umukozi w'umuhanga. Ni intwari mu ntambara. Atubereye byose. Atubereye maso. Imana ishimwe. Turi mu bwami bwiza, tuyobowe neza, tuguwe neza. Abari muri Yesu. Abari muri Yesu turi mu bwami bwiza. Abari muri Yesu ntabwo tugomba gutinya. Ijambo riratubwiye ngo twe gutinya. Bene data twe gutinya. Twe gutinya icyo ari cyo cyose, kubera ko tuyobowe neza.
tuyobowe n'umwami mwiza utureberera, tuyobowe n'umwami mwiza uzi ibidukwiriye, tuyobowe n'umwami mwiza ubera hose icyarimwe, tuyobowe n'umwami mwiza utarobanura ku butoni, tuyobowe n'umwami mwiza uca imanza zitabera, tuyobowe n'umwami mwiza. Mana ishimwe, mu bwami bwe ntabwo buzashira. Abakire Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, turi mu bwami bwiza butazashira, turi mu mahoro asesuye, turi mu migisha isesuye, turi mu munezero, turi mu bwami bwiza, turi mu bwami bwiza bw'amahoro. Yesu ni umwami w'amahoro, Yesu ni utanga amahoro, Yesu ni uruhura. Niwe wavuze ngo barushe n'abaremerewe mwese musange ndabaruhura. Turi mu bwami bwiza buruhura. Mana ishimwe, ubwami butazashira. Turakomeye, turashinganye, nta bwoba. Ubwoba nibushire bene data, turi mu bwami bwiza. Ubwoba nibushire, tuyobowe neza. Ubwoba nibushire, tuyobowe n'umwana w'amahoro. Mariya abaza marayika ati ibyo bizabaho bite ko nta raryamana n'umugabo? Ni ikibazo cyumvikana. Mariya we mu buryo busanzwe bwa kimuntu nk'uko natwe turi n'ubwenge bwacu n'uko dutekereza, ariko reka mbabwire, marayika we yari aje kuvuga ibidasanzwe. Marayika ntabwo yari mu buryo bwa kimuntu mu bwenge busanzwe bwizi. Noa, marayika ntabwo yari aje mu bwenge bwa siyanse n'uko ibintu bigenda nk'umwana avuke. Oya, yari ari mu buryo bw'umwuka. Ubwami turiho bene data ni ubwami bwo mu buryo bw'umwuka. Ubwami bukora ibirenze iby'abantu bakora. Ubwami bukora ibirenze iby'abantu batekereza. Ubwami bukomeye. Imana idufashe cyane. Marayika aramusubiza ati umwuka wera azakuzaho n'imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza, nicyo gituma uwera uzavuka azitwa umwana w'Imana. Amujyanye noneho mu mwuka aramubwira ati humura, umwuka w'Imana azakuzaho, imbaraga z'isumba byose zizagukingiriza. Turi mu bwami bwiza, turi mu bwami bwiza. Niba ibintu byagaragara nk'ibicitse bibe cyangwa ibibazo, dufite Imana idutwikira, dufite Imana iduhisha. Wowe no guca mu bibazo abantu ntibabibone, Imana iraza ikagutwikira. Imana ni nziza, ikaguhisha ukiberaho amahoro, ukanezerwa. Ibyagaragara nk'ibibazo ukabibamo mu mahoro, umunezero. Ibyagaragara nk'ibyagukoze isoni ukabibaho wishimye unezerewe. Mu by'ukuri gutwita kwa Mariya byari ikibazo. Urumva yari yarasabwe na Yozefu, yari umwari rwose ugomba kwirinda no kwirimbisha no kwitegura ubukwe, ariko kumva ngo aratwite kandi ataryamanye na Yozefu cyari ikibazo gikomeye cyane. Ariko marayika aramuhumuriza ati humura, imbaraga z'isumba byose zizagutwikira. Hashimwe Imana ikidutwikira. Imana ishimwe ikaduhisha. Bantu ntibamenye ibyacu, ariko Imana ni nziza. Imana ni nziza, tuyikomezeho. Mwami Yesu ni mwiza, tumukomereho. Ubwami bwe ntabwo buzashira. Ajya duhisha mu mababa ye, tugatoha, tugashisha, tukamera neza. Ibyagaragara nk'ibibazo akabikuraho. Yesu ni mwiza, Yesu ni umwami mwiza. Aravuga ati kandi dore mwene wanyu Elizabeti nawe afite inda y'umuhungu yo mu zabukuru uwitwaga Ingumba. None uku ni ukwezi kwa gatandatu, kuko ari ntajabimana ivuga ngo rihere. Elizabeti nawe yaratwite inda y'amezi atandatu, ukwezi kwa gatandatu. Kandi mu by'ukuri mu zabukuru, mu by'ukuri yarashaje, ariko kubera ko ntajabimana ivuga ngo rihere, no mu zabukuru umuntu abasha gutwita akabyara, kubera ko ni Imana ishobora byose. Arimo araha Mariya ingero ati izere wowe, humura, mubyara wawe Elizabeti yitwaga Ingumba, ariko kuno kwezi kwa gatandatu atwite uwari Ingumba agiye kubyara. Muhumure bene data, ibidashobokera abana b'abantu ku Mana birashoboka. Ibyo abantu babona ko byarangiye ku Mana biremera. Twe twikomeze ku Mana. Muri uku kwezi kwa gatandatu Imana izana inkuru nziza yo kugukomeza, yo kuguhumuriza, yo kugutinyura.
kubera ko kumana byose birashoboka kumana turi amahoro turi mu bwami bwiza bwami butubeshejeho neza turanezerewe turakeye turi amahoro turi mu bwami bwiza nta jambo imana ivuga ngo rihere ntabwo zicyavuganye n'imana mwene data ariko kirahari tegereza wihanganye isaha y'imana ntigirenga nta nubwo igiza mbere gutegereza imana ni byiza gutegereza twihanganye ni byiza nta jambo imana yavuze ngo rihere hari ibyo mvuga tukabyumva nk'inzozi hari ibyo imana ikubwira ukagira ngo uri kurota ariko mwene data niba waravuganye n'imana by'ukuri humura bizasohora ibihamya ni byinshi bihamya birahari ifatika birahari ibyo imana yakoze tutatekerezaga tutigeze turota mu nzozi migisha y'imana tuyihagazemo tutatekerezaga kubera ko nta jambo imana ivuga ngo rihere imana ishimwe mariya aramubwira ati dore ndi umuja w'umwami imana bimbere uko uvuze imana iha umugisha mariya aremeye yemeye ubushake bw'imana bene data tujye twemeye ubushake bw'imana tujye tugendana n'imana tujye twumvira imana aha mariya yakoze ibyo gutwara aremera ntabwo yavuze ati barambenga ntabwo yavuze ati se ibigiye kumbaho ni ibiki ngiye gutwita bazabifata ate mana yanjye abantu bazavuga ngo iki abantu bazagira ngo iki ntabwo ibyo yabyitayeho yavuga ati apfa kuba ari imana ivuze aravuga ati dore ndi umuja w'umwami imana ibyo uvuze bingirirweho imana ishimwe kandi koko ibyo marayika yavuze byamugiriweho mariya ntuhiriwe turamwubaha cyane yabyaye umwami yesu ya imana yamuhisemo mu bakobwa bose bo ku isi ndikavuge gutyo iramutoranya kubera ko yubashye imana kiri mu imana yamutoranyije kuva kera akura yubaha imana yirinda yubaha imana aca bugufi yubaha imana imukoreye igitangaza rero yemera ubushake bw'imana bene data twemeye ubushake bw'imana ntabwo byari byoroshye kwemera gutwita kandi noneho ugatwita warasabwe mu by'ukuri cya kintu kiremereye ariko mariya yarakemeye rero ibyo nababwiraga ngo ukwezi kwa gatandatu ni ukwezi ko kumva inkuru nziza ngo hari ukwezi kwa gatandatu marayika Gaburiyeli azana inkuru nziza nuko ngo marayika amusigaho arigendera misiyo ya marayika nyine yari irangiye kubera ko mariya yari amaze kwemera ubutumwa bwiza uko bwari bumugezeho icyaduha natwe tukaba twemera ubutumwa bwiza butugeraho inkuru nziza y'agakiza tukayakira tukayemera ijambo ry'imana tukaryakira tukaryemera kugira ngo imana twishimire bene data imana ibahe umugisha mwakoze kuza mu materaniro ijambo ry'imana rituryohere kandi twakire ubwo butumwa bwiza natwe muri ukwezi kwa gatandatu twegere imana kurushaho cyane dusenge kurushaho kugira ngo mureke Gaburiyeli atuzanire inkuru nziza arahari Gaburiyeli uzana inkuru nziza tukazumva mu matwi yacu tukishima tukanezerwa nawe ndakwifuriza ko muri uku kwezi marayika Gaburiyeli atuzanira inkuru nziza wera nijya muri uku kwezi gusa kuko marayika Gaburiyeli ni intumwa nziza ijyana ubutumwa bwiza ariko mariya we yamushyiriye mu kwezi kwa gatandatu nawe rero utegereze icyo imana izavugana nawe cyiza kikugira uhiriwe imana ibanezeze reka dusenge mana turagushimye kuko ijambo ryiza utubwiye ubu ni ukwezi kwa gatandatu twinjiyemo ni ukwezi kwiza ukwezi ko kwakira inkuru nziza ndasabiye bene data kugira ngo abumve ubu butumwa n'abazabwumva nyuma bose muri uku kwezi bazakira inkuru nziza ndetse no mu mezi yandi azaza buri wese igihe wamugeneye mwama ajya yakira inkuru nziza inezeza umutima we inezeza umuryango we kugira ngo mwami tubashe kubaho ubuzima bwiza bunezeze izina ryawe urakoze mwami kubwira ijambo reka rigiraho dukora nawe ridushyitsa kandi icyubahiro gikomeze kuba icyaba ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya yesu amen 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 yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera imibabaro